Mwene data uteze radio ijwi yiringira amatwi, ndagushubije mu izina rya Yesu. Imana iguha umugisha. Muri uyu mwanya muri kumwe na Pastor Mugiraneza Aburahamu ukorera muri Filidi y'Amajyepfo. Tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo gusenga ubudacogora. Gusenga ubudacogora. Iyo tuvuga gusenga ni ugushima. Gushimira Imana ibyo yakoze. Kandi koko birahari kwishimira ko yabanye natwe muri ibi bihe bikomeye. Byaho haje icyorezo bigatuma abantu badahura, ariko tuzirikane yuko nubwo yenda twe dushobora kudahura mu buryo bwari busanzwe, ariko guhura n'Imana byo ni uburyo busanzwe kandi bukenewe kandi bukwiriye. Ntabwo Imana yagiye kure yacu, tugomba rero kurushaho kuyegera kuko nayo itwegera. Bityo rero iyo tuvuga gusenga ni ukubwira Imana nayo ikakubwira. Abantu benshi bakora kimwe, babwira Imana ariko yo yajya kubabwira ikababura igasanga bagiye. Bafata umwanya munini babwira Imana, kandi ariyo yakagombye gufata umwanya munini ikababwira uko ari ifite ikibabwira. Tubwira Imana binyuze mu ijambo ryayo. Bityo kwiga ijambo ry'Imana ni ugusenga byimbitse. Gusenga ubudacogora bikaba ari ukubwira Imana nayo ikatubwira, kandi ukabikora ushyizeho umwete. Mu Baheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere ugeza ku wa kabiri hatubwira ngo kera Imana yavuganaga na ba sogokuruza mu kanwa k'abahanuzi mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi, noneho muri iyi minsi y'imperuka yavuganye natwe mu kanwa k'umwana wayo yashyiriyeho kuba umurago wa byose ari we yaremesheje isi. Birumvikana rero ko kuvugana n'Imana ari ukuyibwira dusenga, kandi nayo ikatubwira binyuze mu ijambo ryayo. Reka dusenge. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, muri uyu mwanya turagushimye cyane ku byiza udukorera n'ibyo uzadukorera uko ari byiza. Izina ryawe nirihimbazwe. Tugushimira ko utwitaho uko bukeye n'uko bwije, ukaturinda mu byo tubona n'ibyo tutabona. Izina ryawe rishyirwe hejuru. Fasha imitima yacu ngo ukanguke, fasha imitima yacu ngo irusheho kwiyegurira. Kandi Mwami, utwigishe gusenga ubudacogora, twiga ijambo ryawe, tugutega amatwi ibyo uvuga, natwe tukubwira ibyifuzo byacu. Ngaho bana natwe muri uyu mwanya tugiye gufata tuganira ijambo ryawe, Mwuka wera tumurikire, atwigishe, adukoreshe, tubikoreshe byiza mu biganza byawe. Uduha amatwi mazima yo kumva ibyo uvuga, kandi tugendere mu bushake bwawe. Uduha icyerekezo kizima, icyerekezo cyawe kiba icyerekezo cyacu. Ngaho Mwuka wera abane n'iriteraniro riteze amatwi ryatwijiriye ibyiringiro, kandi uzasoza urugendo neza, kuko tubyambaje mu izina rya Yesu. Amen. Gusenga ubudacogora. Isomo ry'urufunguzo turisanga muri Yakobo igice cya 5 umurongo wa 16, aho batubwira ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Imana idufashe ngo twige gusengana umwete, kuko bitugirira umumaro ukomeye. Nshuti uteze radiyo ijwi ry'iringiro amatwi, ndagusabye ngo usebere mu mutima wawe ngo Imana ikwigishe gusenga ubudacogora, kuko gucogora ni ikibazo gikomeye. Gusenga ni igihe cyiza kiruta ibindi bihe byose. Umuririmbyi wahimbye indirimbo ya 89 yaravuze ati, igihe cyiza cyo gusenga kintabura mu mpagarara, ngo nigiraho data ari muganyira ibyo nkenye byose. Mu bihe by'umubabaro nabonye ibimpumuriza, nsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Imana ikidufasha nubwo dufite kamere y'icyaha, ariko mu gihe cyo gusenga kije kitubera igihe cyiza. Uyu muririmbyi wahimbye indirimbo yumvaga ko gusenga ari igihe cyiza kiruta ibindi bihe byose. Imana ifashe imitima yacu ngo natwe gusenga bijye bitera ibihe byiza kuruta ibindi bihe byose. Ese nshuti yanjye uteze amatwi radio ijwi ry'iringiro, nawe wumva gusenga ari igihe cyiza? Bishobora kuba bitakubera igihe cyiza. Ushobora kumva no gusoma ijambo ry'Imana bikubera ikibazo gikomeye kubera kamere y'icyaha. Ariko niba bitakubera byiza, hari icyo wakora. Wabwira Imana, uyibwirisha ukuri kwawe, ukavuga uti, Imana, gusenga ntabwo bimbera ibihe byiza, ntabwo binezeza, ntabwo binyura umutima wanjye, ntabwo rwose ngira inzara n'inyota yo kwiga ijambo ryawe. None Mana wamfasha, niba hari ikintu Imana yasubiza cyihuse, ni ugufasha kugira ngo igutere inzara n'inyota yo kwiga ijambo ry'Imana. Uyu muririmbyi rero ati, igihe cyiza cyo gusenga kintabura mu mpagarara. Mbese nshuti yanjye uteze iyi radiyo amatwi, nawe gusenga bikuvana mu mpagarara, kaba ari akaga gakomeye. Kubera muri uyu mwanya wo kuramya tugiye kwiga ijambo ry'Imana, ukaba ufite impagarara, ukaba ufite intimba ku mutima, ugasenga maze warangiza ukongera ukazitahana.
siko bikwiye kuba, ahubwo ugomba kujya imbere y'Imana maze ukavayo uruhutse, uko gusenga bikuvana mu mpagarara. Ndetse umuririmbyi warakomeza ati, igihe cyiza cyo gusenga gituma nigira aho data ari, maze nkamuganya ibyo nkennye byose. Muri iyi si abantu bafite amaganya atandukanye, ariko umwanya wo gusenga ujye kubera umwanya mwiza, aho ugenda ugira Imana ibyo ukeneye byose. Kandi arakomeza ati, mu bihe by'umubabaro nabonye ibimpumuriza. Arakomeza ati, ndetse tsinda ubukana bw'umwanzi mu bihe byiza byo gusenga. Iyi ndirimbo ndagira ngo rwose buri mwanya ugiye gusenga ujye ufata akanya uririmbe, saba Imana ngo nayo igihe cyo gusenga kijye kikubera igihe cyiza kiruta ibindi bihe byose wigeze kubona. Reka dukomeze icyigisho cyacu dutekereza muri ubu buryo. Abantu benshi ntibafite kwizera kuzima, batekereza ko bagufite ariko ntako. Bamwe ni ibitekerezo byiza gusa cyangwa ibikorwa bisa n'ibyo kwizera, ariko mu by'ukuri ni iby'igihe kitarambye. Abantu benshi ntibagira imbaraga zo gutitiriza, bakomanga ku rugi rw'Umukiza, bakomeza kugeza ibyifuzo byabo imbere ye. Amasengesho yacu agomba kuba yo kwinginga no gutitiriza, nshuti yanjye. Ntabwo ari kumara ndashaka kuduha, ahubwo hari impamvu tubuze kureba. Uko turushaho gutitiriza, niko tuzarushaho kugira imbaraga n'umushyikirano uhamye w'ibyamwuka na Kristo. Imana ifite ijuru ryuzuyemo imigisha myinshi, kandi ishaka kuyiha abasenga batadohoka, badacogora, basengana umwete, basaba Imana ubufasha, kandi rwose irabubaha. Ariko ikibazo twakwibaza ni iki? Mbese kwizera kwanjye kuzakomeza ni igisubizo kitazavuga nk'uko nabitekerezaga? Nshuti yanjye, iki ni ikibazo gikomeye tugomba gutekerezaho. Tuzirikana rero ko tugomba gusenga ubudacogora, tugasengana umwete, tugakomeza tugasenga. Satani yatugabaho ibitero tugakomeza tugasenga, ntiducogore tugakomeza tugasenga. Reka turebere hamwe ikigeragezo cyo kwizera kudacogora no gusenga. Abakristo benshi ni abakozi bashaka gukora neza, ariko ntibafata umwanya uhagije ngo basenge. Mbese ufata umwanya uhagije maze ugasenga? Buri muntu wese yagombye kumenya aho imbaraga nyakuri zo gutsinda umwanzi ziva, kwari ugupfukama ku birenge by'Umukiza. Igihe kimwe Imana itinda gusubiza amasengesho yacu. Rimwe na rimwe Imana ibishaka kureba niba gusenga kwacu koko kutuvuye ku mutima. Hari igihe dupfa kuvuga ibintu bitavuye ku mitima yacu. Kugira ngo twumve ingingo, nshuti yanjye, tugiye kureba ingingo enye ziza kudufasha kugira ngo twige kurushaho gusenga ubudacogora. Hari ingingo enye tugomba kuzirikana iyo dusenga. Reka nkubwire izo ngingo enye maze turushaho kuzijyanamo twiga gusenga ubudacogora. Hari igihe usenga Imana igasa n'icecetse, iyo niyo ngingo ya mbere. Hari igihe usenga bigasa naho Imana yakwibagiwe, mbese nawe byigeze bikubaho, iyo ni ingingo ya kabiri. Hari n'igihe usenga bigasa naho imbaraga zikurwanya zifite ubushobozi bukomeye bw'indengakamere, ukabona wenda kurangira rwose, iyo niyo ngingo ya gatatu. Kandi ingingo ya kane iratubwira ngo hari igihe usenga bigasa naho Imana yatsinzwe rwose. Izi ni ingingo tugiye kuganira hamwe muri uyu mwanya, kandi zirikana iri jambo, ubyiteho cyane. Bisa naho ariko siko biri, bisa naho ariko sibyo, bisa naho Imana yacecetse ariko ntiyacecetse, bisa naho Imana yakwibagiwe ariko ntiyakwibagiwe, bisa naho imbaraga zikurwanya zifite ubushobozi bw'indengakamere ariko siko biri, hari Imana ifite ubushobozi kurutaho. Bisa naho ndetse hari igihe ushobora gutekereza ngo n'Imana yatsinzwe, ntiyabishobora. Ntibisa nabyo kubw'intekerezo za muntu, ariko siko biri, nshuti yanjye. Reka rero dutangire ku ngingo ya mbere. Igihe dusenga Imana igasa n'icecetse, Imana isa n'icecetse ariko mu by'ukuri ntabwo icecetse. Ibyitayeho mu buryo bukomeye. Kugira ngo twumve iyi ngingo, reka tujye mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo mu gice cya 15, turebera ku murongo wa 21 tugeze ku murongo wa 28. Haravuga hati, Yesu arahava ajya mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni. Umunyakananikazi aturuka muri icyo gihugu arataka cyane ati, mwami mwene Dawidi mbabarira, umukobwa wanjye atewe na dayimoni cyane. Bigaragara ko uyu mugore yari afite ikibazo, yaratakaga cyane ariko yaratutse mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni. Umurongo wa 23 turatubwira ngo ntiyagira icyo amusubiza. Icyo ni kimwe, Imana iraceceka. Nuko abigishwa be baramwegera baramubwira bati, musezerere ko adutakira inyuma. Uwo ni umurongo wa 23. Umurongo wa 24 watubwira ngo arabasubiza ati, sinatumwe abandi keretse intama zazimye z'umuryango wa Isirayeli. Nawe araza aramupfukamira aramubwira ati, mwami tabara. Umurongo wa 26 aramusubiza ati, si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyure imbwa. Umurongo wa 27 nawe ati,
ni koko mwami ariko imbwa nazo zijya uvumukira uvuye ku meza y'abanyirazo umurongo wa 28 reka tuze kuba tuwibikiye turawusorezaho kuri iyi ngingo igihe imana isa n'icecetse muri iyi mirongo turasanga umunyakananikazi waje kureba Yesu amusaba kumukiriza umukobwa we wari utewe na dayimoni cyane ntabwo ari mu buryo bukomeye ahubwo ni cyane uyu mugore yari afite ikibazo gikomeye umukobwa yari atewe na dayimoni nk'ababyeyi muteze amatwi radije ibyiringiro iyo umwana warwaye cyane ubuhangayitse mu buryo bukomeye uyu rero nawe yarahangayitse abadayimoni ni ikintu kibi cyane Yesu amugezeho ntiyahise amusubiza ako kanya igihe yamusabaga ubufasha bwihuse ngira ngo kenshi umuntu ahora afite ibintu byihuta kandi asaba igishyuza ako kanya ariko uyu mugore nubwo yaje kubona igisubizo ntabwo yabosheje kubona igisubizo cyihuse biritubwira ko Yesu yicecekeye ntiyagira icyo amusubiza mbese iyo ubwiye Yesu agaceceka ubyitwara gute uwo mwanya twahita tuvuga tuti niba Yesu ntacyo amushubije cyo kumukomeza ibi bigaragara ko atamwitayeho rwose yakagombye kumufasha ariko Bibiliya iratubwira iti Yesu yaricecekeye yarigihe nawe rero uzajya ubwira Imana maze Imana igaceceka ariko ikibazo ni iki mbese nubwo icecetse ntabwo ikwitayeho nshuti yanjye Uwiteka atwitaho Uwiteka atwitaho mu buryo bukomeye hari igihe bisa naho Imana icecetse ariko mu kuri iri gukora mu buryo bwayo ntabwo Imana yaceceka umwana wayo afite ikibazo niko tubitekereza ariko sibyo uyu mugore yahuye n'akaga gakomeye abigishwa nabo ngo babibone batyo ko Yesu acecetse ngaho guceceka kwa Yesu kutakomerekeje umugore bihagije bongeraho bati musezerera gende dukire urusaku rwe mbega umugore wahuye n'akaga umugore afite ikibazo umugore yaje gushaka ubufasha kuri Kristo ariko ibyegera bya Yesu biti arasakuza igihe rero ufashe gahunda yo gusenga udacogora ndagira ngo nkubwire yuko uzayihura n'izitizi kubuza gusenga ariko nshuti yanjye ndagira ngo nkubwire ukwiye gufata umugambi ubigambiriye kugira ngo usenge ubudacogora afite ikibazo kimuremereye ariko abandi bari gusakuza mbega iyi si ni kwibaye ikibabaje cyane ni uko bavugaga ko asakuza niyo umugore ari kubyumva ariko uyu mugore ntiyacogora ntiyarambirwa arakomeza arasaba ati fasha umukobwa wanjye ishyire mu nkweto y'umugore urajije gushaka Yesu Yesu aracecetse abamwegereye bati uri gusakuza mbega wakwibaza ababigishwa ariko bazavamo abantu bazima ariko nshuti yanjye bari bagitangira urugendo kandi baje guhinduka abagabo bakomeye bakora nk'uko Imana ishaka Yesu nawe aho kumubwira amagambo amukomeza ahubwo yongeramo ati natumwe gufasha umuryango wa Isirayeli ibi bivuze ko atatumwe gufasha uwo mugore kuko ari umwisirayeli kazi mbega umugore wahuye n'akaga afite ikibazo kimuremereye none abwiwe yuko atari mwene wabo wa Yesu ntekereza yuko uyu mugore yahuye n'akaga gakomeye ariko iyo uza kuba uyu mugore mbese wari kubyitwara mu mute inshuti yaje uteze amatwi radije ibyiringiro mbese wakomeza ugasenga ubwiye amagambo nk'aya ngaya uko uyu mugore yabyitwayemo biratangaje cyane uyu mugore arakomeza arasenga kuko yari yariyemeje gusenga ubudacogora aho ngira ngo acike intege ahubwo araza aramupfukamira aramubwira ati mwami ntabara Imana ihimbazwe kuko uyu mugore atacitse intege burya hirya yo gucika intege hari igisubizo umurongo wa 26 Yesu arongera yungamo ati si byiza kwenda ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa mbega umugore wahuye n'akaga ariko uyu mugore arakomeza arasenga izina ry'Imana rihimbazwe nshuti yanjye uteze amatwi uyu mugore akwiye kubera urugero rukomeye yuko nawe ukwiye gufata umwanya wo gusenga ubudacogora ugasenga ubutadohoka ugasengana umwete icyo byagusaba cyose kuko ariho insinzi iboneka Yesu ntiyirengagije gusaba no gutaka kwe gusa ahubwo none icyo ndamukoreye amugereranije n'imbwa mbega umugore wahuye n'akaga mbese nshuti yanjye uza kuba uyu mugore wari gukomeza ugasenga tekereza ibibuza kuba muri iryo teraniro amagambo wari kuvuga ese wari kuvuga ngo iki ese wari kubyumva ute wari kuvuga uti uyu mugore ahubwo agira amatwi uyu mugabo witwa Yesu rwose nta kintu mumumarire ashatse yakwitahira n'agatsinda yamubwiye ko atari mwene wabo ntari kumfasha kuko atari umuyudakazi mwene wabo ya Yesu umuzi kwezi yo kumoka mu muryango w'abayuda ari gutekereza ko ari gusaba nde ngo amukirize umukobwa ariko uyu mugore ntabwo yigeze acogora ahubwo arakomeza arasenga izina ry'Imana rihimbazwe nshuti yanjye reka nkubwire yuko nta gikwiye kukubuza na rimwe gukomeza gusenga Imana yawe kuko nubwo Imana icecetse irifuza gusubiza cyane
uyu mugore aratangaje. Icyaduha ngo twese tugire umutima nk'uyu mugore w'umunyakanani kazi w'umunyamahanga, ariko uduha urugero rwiza rwo kudacogora igihe dusenga. Ntiyitaye ko ari we ko ari umunyakanani kazi, ntiyitaye ko yabwiwe yuko adakwiriye gufashwa cyangwa ngo akorerwe igitangaza, ahubwo arakomeza arasenga, arasenga ubudacogora. Nshuti yanjye, nawe nta kintu na kimwe wiwe gutuma ucogora mu gusenga kwawe. Komeza usenge, komeza usenge, Imana izagusubiza. Ntiyitaye ko yiswe imbwa cyangwa se imbwakazi, ntiyitaye ku byo abigishwa be bavugaga, ntiyitaye ku byo abandi bari aho ngaho bavugaga, ntiyitaye kuri baragira ngo iki, burya baragira ngo iki si ubukirisito. Ahubwo uyu mugore ahitamo abigambiriye gukomeza gusenga. Nawe senga ubudacogora, bigambirire kuzasenga ubudacogora, kuko byanze bikunze Imana izaguha igisubizo. Icyo yari azi ni kimwe, ni uko yari azi ubavuga n'uwari we, yari azi ko yavuganaga n'Umukiza. Haleluya! Reka nkubwire nshuti yanjye, yavuye iwabo mu gihugu cy'i Tiro n'i Sidoni. Ndahamya ndashidikanya ko yahuye n'abagabo benshi, ariko abo ntabwo yari abitayeho, yari ashaka kureba mwene Dawidi. Nawe nta bandi ukwiye kwitaho, ita kuri Kristo kandi nawe akwitayeho. Yari azi ko ari we wenyine washoboraga kumufasha, kandi kwizera kwe ntikwatumye amurekura ngo agende atabonye igisubizo. Izina ry'Imana rihimbazwe. Nshuti yanjye, uteze amatwi yatwishije ibyiringiro, ndagira ngo nongere nkurarikire yuko igihe usengera ikibazo cyawe utekure utabonye igisubizo. Abantu benshi barasenga, hashira icyumweru kimwe, hashira amezi abiri, hashira amezi atatu, hashira umwaka se akarekura. Ariko ndagira ngo nongere nkwibutse yuko ukwiye gusenga ubudacogora, kuko niyo nshingano yawe nk'umukirisito. None se nudasenga uzakora iki? Dukwiye gusenga tubigambiriye tudacogora. Nawe ikibazo ufite ntukwiriye kurekura rwose utabonye igisubizo. Ahubwo yarashubije ati, niby'ukuri nuko bimbwa ndabyemera, nuko bimbwa akazi mu Kinyarwanda ndabyemera, ariko ntabwo nshobora kurekura ntabonye igisubizo. Yarashubije ati, ariko imbwa nazo databuja zirya ubuvungukiro buvuye ku meza ya ba shebuja. Mbega igisubizo cyiza cyo kwihangana, mbega ukuntu twasaba Imana ngo iduhe kwihangana natwe ngo dusenge ubudacogora. Uyu mugore arakomeza arasaba abigambiriye, none mwana niba utamba ibyo kurya basi nyihere noneho guvungukira. Ubuvungukira gusa ni bwo nkeneye mwami wanjye, kuko nzi ko ndakugusha nshaka kungirira akamaro. Burya mu kwizera ubuvungukira bufite agaciro gakomeye. Ndizera ko ubuvungukira buvuye ku meza ya Kristo, buvuye ku meza yawe utari bubunyime. Erega iby'Imana byose ni iby'agaciro, n'ubuvungukira bwa Yesu Kristo burakiza buruta ameza yuzuye ibyo kurya by'abakire. Ariko Yesu ntabwo ashobora gutanga ubuvungukira, ahubwo atanga atizigamye, kuko igitekerezo kitubwira. Dutekereze gatoya, igihe umuntu yagambiriye gusenga ubudacogora, ese ni ibiki bituma rwose adashobora gusenga ubudacogora? Ese ni ibiki bimuca intege dukurikije igitekerezo cy'uyu mugore? Reka nkubwire yuko uyu mugore igihe yazaga kureba Yesu Kristo, aza kumusaba ubufasha bwihuse, yahuye n'ibintu byinshi bimuca intege. Reka turebe ibintu bigana kuri bine byaciye umugore intege byashobora gutuma adakomeza gusenga. Yaragiye abwira Yesu, maze Bibiliya itubwira ngo Yesu yaracecetse. Kandi ikindi cyakurikiyeho kimuca intege ni uko yabivuze, maze abigishwa bakamubwira bati mwirukane kuko asakuza. Icya gatatu ni uko yabwiwe ko atari mwene wabo cyangwa se atari umuyudakazi. Icyo ni icya gatatu cyagombye kumuca intege. Icya kane ni uko yamugereranije n'imbwa. Ibi bintu byose ubyitegereje wakwibaza ati, ariko Yesu koko yari yaramutse ati uyu munsi? Ko tubwirwa ko Yesu ari umunyambwe kandi niko biri n'umugwaneza, ariko kuri uyu munsi byagenze bite? Ko yageze nubwo amwita imbwa byari byamugendekeye bite? Hari indirimbo twarimbaga muri Jia itubwira ngo uko Yesu bamuvuze niko nanjye namubonye, kandi niko biri koko. Ariko uyu mugore rwose ibi bintu ko ari bine byose byamuciye intege, ahari bishobora kuba nawe bitazasa n'ibi ngibi. Ariko ndahamya ndashidikanya, niba warafashe gahunda yo kubwira Kristo ikibazo cyawe ukarushaho kubwira ngo utsenge udacogora, hari nawe bizaguca intege bijya gusa n'ibi ngibi. Uyu nguyu uko ari bine byo uyu mudamu rero byose ntabwo byamuciye intege. Reka nkubwire, nufata icyemezo cyo kurwana upfukamye, hari byinshi bizaguca intege, ariko ntugacogore, uzakomeza utitirize kugeza ubonye igisubizo. Muri ibi byose igisubizo cy'uyu mugore ni Yakobo igice cya gatanu umurongo wa cumi na kane wa cumi na gatandatu, gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro iyo asenganye umwete. Bizakugirira umumaro, sengana umwete. Ni ugupfukama ugasenga ukabwira Imana uti tabara. Hari igisubizo iyo utabaje ijuru. Dufite Imana isubiza, ntawe urwana apfukamye
wigeze aneshwa reka Imana idufashe rwose nawe turushaho kujya dusenga dupfukamye urugamba rwacu rwo gusenga dupfukamye kandi tuzanesha reka dutekereze kuri Yesu mbese Yesu yashaka kumufasha cyangwa ntabyo yashakaga ndatekereza ko atari uko Yesu atashaka kumufasha kuva bigitangira ndatekereza ko atari uko Yesu ataramwitayeho ndatekereza ko atari uko Yesu atashakaga kumukiriza umukobwa ahubwo yarabishakaga cyane kuva bigitangira nawe ikibazo cyose uko Yesu adashaka kugufasha arabishaka kuva utaratangira kubimubwira ariko se none mu by'ukuri Yesu yashakaga iki reka nkubwire aya magambo yatega amatwi y'ingenzi Yesu yashaka kureba kwizera k'uyu mugore kudacogora ngo bizabere abantu bose ubuhamya abo mu binyejana bizakurikiraho ndetse no mu kinyejana cyacu cya 2021 ko natwe twamaramaje gusenga ubudacogora nshuti yanjye gusenga ubudacogora ni intwaro ikomeye kandi izakubasha kunesha ibigeragezo by'isi kandi umurongo ukurikira ugaragaza neza icyo Yesu yashakaga umurongo wa 28 watubwira ngo maze Yesu aramusubiza ati mugore kwizera kwawe ni kwinshi bikubera uko ushaka umukobwa we aherako arakira izina ry'Imana rihimbazwe nawe nshuti yanjye komeza usenge utitirize ukomeze usenge ubudacogora kandi hirya yo kudacogora hari igisubizo tekereza noneho mbese uyu mugore yaza gucogora ibyarugenda bite yari gutaha atabonye igisubizo kandi nawe ntabwo twari kubona ubuhamya bwiza kuri uyu mugore hari igihe nawe ucogora kandi wari ugeze ugiye kubona igisubizo nshuti yanjye komeza usenge ubudacogora wowe uteze amatwi iby'ibyiringiro fata umugambi uyu mugore akubera icyigisho ugende mu nkweto ye nawe usenga ubudacogora mbese nawe twashobora kugira kwizera kudacogora nk'uyu mugore igihe Imana isa n'icecetse Imana ntabwo icecetse bisa nabyo niko ushobora kubyibwira ariko iri gukora mu buryo bwayo mbese tuzakomeza kwihangana igihe bisa naho Imana tuva gutaka kwacu kandi bisa naho isubiza iby'abandi mbese tuzakomeza gutitiriza ntiturekure kugeza ubwo izasubiza ibyifuzo byacu bikomeye ntubwiye kurekura inshuti yanjye Luka yavuze amagambo akomeye Igice cya 18:7 ubwo bibaye bityo Imana se ntizaregera intore zayo zitekera ku manywa na nijoro mbese yazirangarana ntibishoboka rwose umurongo wa 8 ndababwira ukuri ko izazirengera vuba kandi umwana w'umuntu mbese azasanga kwizera ko kiri mu isi Imana izakurengera vuba uhitamo gusenga udacogora utitaye ukindi icyo ari cyo cyose mu bipengeri cya gatatu ku murongo wa 20 hatubwira amagambo meza cyane avuga ngo nuko ibasha gukora cyane bityo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose Imana yacu ni rubasha ibasha gukora ndetse bito cyane ibyo dusaba ahubwo natwe tuyisabe nayo ntabwo izadutererana na hato tugeze ku ngingo ya kabiri tubwira ngo igihe bisa naho Imana yakwibagiwe mbese wari wahagera mu gihe bisa naho Imana yakwibagiwe ariko nta na rimwe ushobora gutekereza ngo bari kukumva bityo rero iyi ngingo nayo kugira ngo tuyumve neza reka twihute tujye mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 11 uhereye ku murongo wa mbere ugeza ku murongo wa 44 ni igitekerezo twese tuzi tuhasanga kimwe mu bitangaza bikomeye Yesu yakoze azura uwo yakundaga Lazaro igitekerezo cyavuzweho kenshi ababwiriza bakibwirizaho kenshi turavugamo amagambo make gusa igitekerezo kitubwira yuko Lazaro yari arwaye cyane abashiki be batuma kuri Yesu bati ubukunda ararwaye uwo ni umurongo wa gatatu kuko bari bazi uburyo Yesu yakundaga Lazaro bari bazi ko ari bwihute akaza akamureba aho kugira ngo aze abatuma hati umurongo wa gatanu ntimutinye iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo ngiye gutuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro uwo batumye araza ndatekereza ko Mariya n'abatema babwiye ati mbese babwiye Yesu yego namubwiye none ko ataje ati yambwiye ati iyo ndwara si iyo kumwica ahubwo ngiye gutuma izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ntekereza yuko baravuze bati ubwo Yesu abivuze rwose Lazaro wacu ntacyo ari bubi ariko uko iminsi yarushaho kugenda Lazaro yakomeje kuremba Yesu yikomereza imirimo ye kandi nyuma Lazaro aza gupfa bari bageze mu kibazo gikomeye batekereje niba Yesu abeshya byarabayobeye tekereza nawe ukuntu bashiki be bababaye bashenguwa n'agahinda kuri iyi si abantu benshi cyane barakomeretse bikabije ubona bagenda ariko barakomeretse bikabije ubona bagenda ariko umwanzi yarabakomerekeje ariko ntibatere mu cyici Imana ikabarinda bumva hari Imana yarabibagiwe nshuti ziteze amatwi radio ijwi ry'iringiro hari igihe nawe wumva muri iyi minsi Yesu yarakwibagiwe ariko ndagira ngo nkubwire yuko ntazakwibagirwa na hato ntazakwirengagiza na hato ahubwo aguhanze amaso kandi akwitaho bibajije niba Yesu yaribagiwe isezerano rye bati ariko ubundi ni mpamvu ki
yatumye adahita azagiye twamutumagaho igihe twari tumukeneye byihutirwa. Reka nkubwire yuko kenshi tuba dukeneye Imana byihutirwa, ahari tugatekereza ko n'Imana ikererwa. Imana ntikikererwa, Imana ntabwo bisaba kwihuta. Ariko Yesu, umunsi wa mbere urashira, iminsi ibiri irashira, iminsi itatu irashira, iminsi indi irashira, none se wari gutekereza ku ki? Bumvaga ko Yesu atakinabitayeho, kuko nikibigaragaza ko bacinze intege bikomeye, ntibongeye no gutuma bababwira ati yapfuye none kutaje ko watubeshye, ahubwo bahisemo guceceka. Ndatekereza ko ari byinshi byari biri mu mitima yabo. Ahari ubwo ba Mariya na Marita bamaze iminsi ine gusa bamutegereje atarahageze, wowe bishobora gufata n'imyaka ine, ariko senga ubudacogora. Niba gusaba imyaka itanu, senga ubudacogora. Niba gusaba imyaka icumi, senga ubudacogora. Niba gusaba imyaka mirongo itatu, senga ubudacogora. Ubundi nk'abakirisito inshingano yacu ni ukwita ijambo ry'Imana no gusenga, kuko niba udakora ibyo ngibyo uzakora ibihe? Ariko reka tugarure buri gitekerezo cyacu. Igihe Yesu yazaga, Marita amubwiza arataka cyane ati, Yesu, iyo uza kuba hano mbere y'iminsi ine gusa, musaza wacu ntabwo aba yapfuye. Ubu rero warakerewe bihagije, waratinze bihagije, iminsi ine irarangiye yapfuye, ntacyo wabikoraho. Yesu aramusubiza mu magambo meza ati, musaza wawe nyamara ashobora kuzuka. Nubwo yagerageje kugaragaza ko Imana imuha ibyo asabye byose, n'ubundi igisubizo cya Marita ndetse na Mariya kigaragaza gushidikanya no kutizera Imana mu buryo bukomeye. Hari igihe dutekereza kuri aya magambo tugatekereza ko bari bizeye, ariko ntabwo bizeraga mu buryo bukomeye. Marita na Mariya baravuze batuba, turabizi ko azazuka ku munsi w'imperuka. Aya magambo afite ikintu gikomeye tuteze amatwi abwije ibyiringiro. Yavuze ngo ndabizi ko azazuka ku munsi w'imperuka, ni ukuvuga ko yari ari kuvuga ngo ni ku munsi w'imperuka gusa, ariko ubu ntibyashoboka. Ku munsi w'imperuka turabizi, ariko ubu ntibyashoboka. Ariko ntabwo Yesu yavuga iby'umuzuko w'imperuka, yavugaga iby'uwo munsi, uwo munsi nyine. Ariko kwizera kwabo ntikwabashaga kubishyikira. Hari igihe natwe kwizera kwacu kutabasha gushyikira iby'ijambo ry'Imana ritubwira. Ibi byaje kugaragara bageze ku gituro. Yesu ategetse ko bakuraho ibuye. Nanone Marita agaragaza kutizera, aravuga ati, mwami have have udakora ishyano rwose, kuko umenye utazi yuko hashyize iminsi ine yose apfuye, ubu aranuka, none nawe ngo nibakureho ibuye. Urukumva ko yaba Marita yaba Mariya bafite kwizera rwose gushidikanya iby'urukundo rwa Kristo n'ubushobozi bwe. Ni kangahe natwe tumera nka Marita? Akenshi nta kibazo tugira iyo twizera iby'ejo hashize. Nta kibazo tugira ku byo twasomye muri Bibiliya. Iyo twumvise ibitangaza byakozwe biratunezeza. Nta kibazo tugira mu kwizera Imana ku by'ejo hazaza, ariko kuyizera uyu munsi aka kanya. Imana yakora ibitangaza nk'ibyo yakoze mu bihe byashize se? Uyu munsi mbese yabikora? Yego yabikora. Iyo tuvuga ibitangaza byakozwe mu byanditswe byera, ntibyandikiwe kugira ngo tubisome, ahubwo byandikiwe kugira ngo nitubona kwizera kwabo natwe bitwubake, ngo imbaraga y'abakoreragamo natwe twemere idukoreremo nk'abakozi bakorera Imana muri iki gihe. Nk'uko twabibonye mu gitekerezo cya Lazaro, rimwe na rimwe hari igihe Imana itinda ibishaka. Hari igihe bisa naho Imana yakwibagiwe, bisa nabyo ariko sibyo. Nshuti yanjye, ikintu tugiye kucyumva neza, ni ibisa nabyo, ni intege zawe zikubwira muri ubwo buryo, ariko Imana yasezeranye yuko itazakwibagirwa. Ndetse muri Yesaya yaratubwira ngo umubyeyi ashobora kwibagirwa uwo yibyariye akamwibagirwa rwose, ariko Imana yasezeranye ngo njyeweho ntabwo nzakwibagirwa. Haleluya, amena. Kandi gutinda kwa bikaduhindukira igisubizo tutari twiteze iyo twihanganye tugasenga ubudacogora. Nshuti yanjye, nusenga ubudacogora byanze bikunze uzagera ku gisubizo, kandi uzabona umunezero igihe uzasenga ubudacogora ugakomeza ugasenga. Abantu benshi aribyo basengeraga ariko ubu baraparitse rwose. Imana idufashe muri mwanya ngo tuve muri parikingi, ahubwo dukanguke dusenga ubudacogora, kuko nibwo buryo bwonyine tuzabasha kunesha ubukana bw'umwanzi. Kuko byagaragaye mu gitekerezo byasaga naho Yesu yabyibagiwe, ariko ntiyari yabyibagiwe, kuko n'ubundi kugira ngo afate icyemezo cyo kujyayo nta n'umuntu n'umwe wamwibukije yarabizirikanaga biri ku mutima we, ahubwo yaje mu gihe gikwiriye. Byasaga naho atabyitayeho, ariko sibyo. Yashakaga kureba kwizera kwabo no kureba kwizera kwacu uyu munsi. Mbese nawe nibikugeraho ukabona Imana isa n'iyakwibagiwe, mbese uzakomeza gusenga? Iki nicyo nshuti yanjye cyakubwira ngo tuzirikane yuko nubwo twaba dutekereza ko Imana yatwibagiwe, dukomeze dusenge. Rimwe na rimwe Imana yemera ko gahunda zacu cyangwa se indoto zacu cyangwa se ibyifuzo byacu cyangwa se imigambi yacu cyangwa se ibyiringiro byacu bitagerwaho, kugira ngo nyuma
ize kutwubaka kandi iduhe ibirushaho kuba byiza. Haleluya, izina ry'Imana rihimbazwe. Mbese ibyo ntibitubaho, Imana igasa naho yatwibagiwe. Tuzakomeza kuyizera, nibisa nabyo ariko sibyo. Hari amagambo nasomye umwanditsi mwanditse ngo nta kaga gahari, nibisa naho Imana yicecekeye cyangwa igasa naho yatwibagiwe. Ntisubize gusenga kwacu n'ibyiringiro byacu. Nshuti yanjye, aya ni amagambo akomeye. Reka nongere nyasubiremo, nta kaga gahari, nibisa naho Imana yicecekeye cyangwa igasa naho yatwibagiwe. Ntisubize gusenga kwacu n'ibyiringiro byacu. None se mu by'ukuri akaga kaboneka ryari? Akaga kabaho iyo ibigeragezo turimo biduciye intege, maze tukava ku Mana, tukananirwa gutitiriza dusenga. Nshuti uteze amatwi radio y'Ibyiringiro, ndagira ngo nkubwire yuko ibigeragezo urimo, ibigeragezo uhura nabyo, bidakwiye guca intege ngo ureke gutitiriza usenga, ahubwo ukwiye kurushaho gusenga ubudacogora, kandi byanze bikunze Imana izagukomeza kandi izaguha ibisubizo. Tugiye ku ngingo ya gatatu itubwira ngo hari igihe usenga bigasa naho imbaraga zikurwanya zifite ubushobozi bukomeye bw'indengakamere. Mbese icyo gihe kigeze kikubaho? Mbese ahariyenda kizakubaho? Ahariyenda n'imbere uzakinyuramo? Bisa naho imbaraga zikurwanya zifite ubushobozi bukomeye bw'indengakamere. Ariko ndagira ngo nkwibutse yuko nta kigeragezo kiriho Imana idashobora kurwanya kandi kurwanire kandi kuneshereza. Nta n'ikitarusange mu bantu, ahubwo izagucira kanzu kuko ifite inzira nyinshi n'Imana itabwi kwigenza. Igihe imbaraga zituzengurutse zifite imbaraga zikomeye ku buryo twibwira ko n'Imana itabishobora, ibyo ngibyo hari igihe bigeramo rwose. Reka tujye kwa Mariko igice ya 6:45-52, ariko turibanda muri Luka igice cya 14:28-30. Tuhasanga igitekerezo cya Yesu na Petero bagenda hejuru y'amazi. Igihe bari mu bwato, Yesu atari kumwe nabo, Petero akabona Yesu agenda hejuru y'amazi, yasabye Yesu ko yamusanga. Yesu yabwiye Petero ati ngwino, ava mu bwato, atera intambwe kubwo kwizera, kandi kwizera kwe muri Kristo kurabimushoboza. Ariko nyuma avana amaso ku Mukiza, ayahanga umuraba wari umuzengurutse, maze atangira kurigita, aratabaza ati ndapfuye we, iyo ntava mu bwato we. Ariko reka tuzirikane yuko igihe cyose duhanganye n'ikibazo gikomeye, tuba dukwiriye kumenya ko Imana yacu ikomeye bihagije ku buryo yakemura n'ibibazo bigaragara nk'ibitabasha gushoboka. Aya ni amagambo twasanze mu cyigisho cy'ijuru ku isabato, igihembwe cya mbere cy'umwaka wa 2020, ku ipaji ya 33 kuri cya cyigisho gifite komantere. Reka nongere nsubire muri aya magambo, nshuti uteze amatwi radio y'Ibyiringiro. Igihe cyose duhanganye n'ikibazo gikomeye, ndatekereza ko uko duteze iri radio amatwi hari abafite ibibazo bikomeye, tuba dukwiriye kumenya ko Imana yacu ikomeye bihagije. Ikibazo kirakomeye ariko Imana irakomeye bihagije, bihagije rwose, bihagije ku buryo yakemura n'ibibazo bigaragara nk'ibitabasha gukemuka. Ngiyo Imana yacu dukwiye gusenga ubudacogora. Matayo rero 14:30-33 haratubwira ngo uwo mwanya hatabigishwa ngo bikire mu bwato babanze hakurya, amare gusezerera abantu. Amaze kubasezerera aragenda azamuka umusozi wenyine aje gusenga. Bwari bugorobye ariyo wenyine, 24. Ariko ubwato bugeze imuhengeri buteraganwa n'umuraba kuko umuyaga ubaturutse imbere, nuko mu nkoko azaho bari agendesha amaguru hejuru y'inyanja. Ariko abigishwa bamubonye agendesha amaguru hejuru y'inyanja bahagarika umutima batakishwa n'ubwoba bati ni umuzimu. 27. Ariko uwo mwanya Yesu avugana nabati ni muhumure, ni jyewe mwitinya. Nshuti yanjye, Yesu buri gihe iri mu kibazo ashaka kukubwira kutagomba gutinya. Kandi Petero aramusubiza ati mwami, niba ari wowe ntegeka nanjye nzahuri ngendeshe amaguru hejuru y'amazi. Petero muzi ko yakundaga rwose kuba nyambere, ariko Yesu arakubwira ngo witinya. Aya magambo ntutinye aboneka no muri Bibiliya inshuro nyinshi, ndetse abashakashatsi bagaragaje ko abonekamo inshuro 365 zingana n'umunsi w'umwaka, ku buryo ugiye muri Yesaya 43:10-13 hari aya magambo akubwira ngo ndutinye kuko ndi kumwe nawe, ndukiriwe kuko ndi Imana yawe, nzajya nkurinda kuko nzajya ngukomeza, kandi nzajya ngukomeza kuko kuburyo ndi kukiranuka kwanjye. Dore abakurakariye bose bazakorwa n'isoni, bamware ndetse bazandimbuka.
abakurwanya bazahinda kumusabe nk'ibitariho ariko mu rwa 13 ngo kuko je uwiteka imana yawe nzagufata kubwo kubwira ati witinya ndagutabaye reka rero tujye tuzirikana yuko tukwiyomba gusenga ubudacogora kuko ni imana nayo itwitaho kandi tubwira ko tutagomba gutinya umurongo 29 aramusubiza ati ngwino Petro ava mu bwato agendesha amaguru hejuru y'amazi ngo asange Yesu umurongo wa 30 ariko abonye umuyaga ko ari mwinshi cyane aratinya atangiye kurengerwa aratagati data buja kiza uwo mwanya Yesu arambura ukuboko kwe aramufata aramubwira ati yewe ufite kwizera gukwewe niho igitumye ushidikanya baratambuka baje mu bwato umuyaga uratuza abari mu bwato bose baramupfukamira baramubwira bati nukuri nukuri uri umwana w'Imana dufite umwana w'Imana twitaho araturakira gusenga ubudacogora ndetse ndahari Petero hari ikintu yari yibagiwe isezerano riboneka muri Yesaya 43:2 ariko noneho uwiteka wakurimye wowe Yakobo kandi akakubumba wowe Isirayeli aravuga ati witinye kuko nagucunguye naguhamagaye mu izina ryawe uri uwanjye nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe nuca mu mugezi ntizagutembana nunyura mu muriro ntuzashya kandi ibirimi byawo ntabwo bizagufata iri ni isezerano rikomeye Petero yibagiwe isezerano ryo muri Yesaya 43:2 kubera ubwoba nawe hari igihe ubwira ubwoba kubera ikibazo uhuye nacyo ni kangahe natwe ibintu nk'ibi bitubaho Yesu akadushyira mu nzira yo kwizera tukaba twarabonye ibyo yakoze mu gihe cyashize tukabona n'ibyo akora uyu munsi ariko twageraho tukamukuraho amaso tukayahanga inkubi y'umuyaga w'ishuheri ituzengurutse iyo tubona ufite ubukana twibagirwa kudashobora kunesheka yibagiwe ko nta mazi abasha kurengera ubwato umwami Yesu arimo mbese tuzakomeza kwizera ndetse n'umuyaga w'ishuheri cyangwa tuzarigita mu kutizera tuzarigita ducika intege dutekereza tuti birakomeye cyane ntibyashoboka nagiye kure cyane Imana ntiyashobora kuvanayo mbese ufite ibigeragezo ku buryo wumva wihebye ucitse intege ibikurimo n'ibikuzengurutse bikubwira ko bidashoboka ibyanditswe bitubwira ngo iki mu gihe cy'umwijima bigaragara ko bikomeye cyane izera Imana kandi usenge ubudacogora iyo mu kwizera ufashe imbaraga z'Uhoraho izabihindura igukorera ibikomeye izabikora ku bw'icyubahiro cyayo iyo dusomye muri Bibiliya ibyo Imana yakoreye ba Yakobo ba Mose ba Daniel ndetse n'abandi benshi nubwo yagakoreye ibikomeye ariko uzirikane ko nta kwizera bari bafite guhagije bagitangira ahubwo bagiye barushaho gukura mu kwizera uko ibihe byagiye bihita kugeza bahindutse abagabo bakwiriye icy'Imana yabashakiraga kubacyo iyo tufashe urugero rwa Yakobo Yakobo nawe yarasenze igihe yaragiye gorana mukuru we Esawu nyuma y'imyaka 20 aje kwihorera ari kumwe n'ingabo 400 atari hari icyaha cye ariko iryo joro Imana ikora ku mutima wa Esawu ikora ku mutima wa Yakobo ikora ku mutima w'ingabo za Esawu ndibagira icyo bamutwara reka mbabwire inshuti zanjye burya Imana dusenga ni inararibonye mu guhindura imitima no gukora ku mitima Mose yarasenze niba hari umuntu wasenze kenshi Imana ikamusubiza kenshi ni Mose muri Bibiliya niba hari uwigeze akora icyaha gikomeye kandi ni Mose ariko yasenze Imana maze Imana iramubabarira ese twavuga abandi tukareka abandi iyo tugiye muri Daniyeli yarasenze kandi Imana iramusubiza yaramushubije igihe yarageze mu zabukuru yaramushubije igihe yarakiri umusore ibirenze ibyo kandi mu gihe cya kabiri Imana yamuhishuriye inzozi umwami yararose akazibagirwa mu gihe cya gatandatu yohereje marayika afunga iminwa y'intare mu gihe cya cyenda yohereje marayika ukomeye kandi mu gihe cya cumi Imana yohereza umwana wayo Mikayeli burya ubyitegereje neza wasanga ko uko urugamba rwarushagaho gukomera ni ko Imana nayo yarushagaho kohereza imbaraga zikomeye kuko nkuko tumaze kubibona hatangiye gusubiza igisubizo mu nzozi marayika akurikiraho ndetse ubizi ko na Yesu bwe yiziye mu gice cya 12 cya Daniyeli hatubwira ngo maze icyo gihe Mikayeli wamutware ukomeye ujuhagararira abantu bawe azahaguruka nshuti yanjye muri ibi bihe turimo bikomeye tujye tuzirikana ko Mikayeli azahaguruka akaturwanirira kandi akatuneshereza nta mubare w'ibigeragezo tuzi bizatubaho ariko iyo twizeye amasezerano y'Imana y'ibyo izakora igatinda kubikora mu by'ukuri ni igihe gikomeye ariko ni umwitozo wo kwizera uzatugeza ku kumenya Imana ishobora gukora ndetse n'ibidashoboka ibuka Daniyeli n'abasore batatu i Babuloni ibidashobokera abantu Imana yarabishoboye kuko ufite inzira nyinshi
ndetse umudamu yaramwiye ngo Imana ifite inzira zingana n'utubore twa supanete. Yaranejeje cyane, ntabwo njya mwibagirwa, kuko yararebye abona Imana idashobora kubura inzira n'imwe. Ibi bizatuma duhanga amaso Kristo wenyine udushoboza kugenda hejuru y'umuraba w'inyanja y'isi, kandi tukarushaho kumwizera niyo twaba turi mu muyaga w'ishuheri. Niyo byaba bigaragara ko amasezerano adashoboka, Imana yacu ifite ubushobozi, ifite imbaraga zibutakure imiyaga twahuye nayo, niyo tuzahura nayo muri ubuzima. Ubushobozi bwayo burenza hijuru n'isi bigarukira. Ingingo ya nyuma rero tugiye gusorezaho iratubwira ngo igihe bisa naho Imana yatsinzwe. Mbese bigeze ubona uri ku rugamba uhanganye na Satani ukabona n'Imana isa naho yatsinzwe? Muri Matayo 27 tuzanga amateka ababaje cyane kandi ashimishije yo kubambwa kwa Kristo no gupfa kwe. Aya mateka ni amateka y'igeragezwa rikomeye ryo kwizera abakristo bigeze guhura naryo. Ndi gute twasobanurira bisi batuzengurutse kwizera kwacu umukiza ugaragara nk'utsinzwe? Tekereza agahinda k'intumwa igihe babonaga Yesu we ubwe yitanze mu maboko y'abanyabyaha, akababaza agacirwa yiteka ndetse akabambwa. Mbese urumva weho byari kugenda bite? Abigishwa bacika intege, barakomereka cyane, imitima yabo irababara cyane, ndetse barabyitegereza babona ko Satani asa n'utsinze burundu. Nibyo, mu ntekerezo z'abigishwa niko byari bisa. Ariko Satani yaratsinzwe ubuhenu by'iteka ryose, ariko Imana yari itsinze by'iteka ryose. Yari itsinze bikomeye, yishubije ikibero cyayo hano ku isi. Mbese wigeze ugera ku kibazo ku buryo ubona Imana isa n'iyakwibagiwe? Ndibuka umuntu umwe twaganiriye muri 97 mu Rwankeri, yari akiri umukobwa ubona umudamu wubatse, ariko yambwiye akantu kanejeje. Ye abacengezi bateye mu gigo cya Rwankeri, abanyeshuri barahunga, ndetse abantu bose barahunga, hasigaramo abakobwa bagera kuri 5 nawe yarimo. Maze igihe abacengezi bari hanze baravuga ngo nibarebe muri dorotare z'abakobwa barebe niba hari uwasigaye ngo bamwice, nuko bakubita urugi bari barimo. Ariko ngo isengesho yaravuze, yaravuze ati Mana icyo mbona cyo ndabona utashobora kudukiza, ariko icyo musabye bandase bateye kunshinyagurira ngo bangirire nabi. Ariko ngo igihe arakimara kuvuga iryo sengesho avuga ko Imana idashoboye, ngo yagiye kumva yumva amasasu menshi, yumva abacengezi barirukanse, maze Imana ireka ko ishoboye. Imodoka y'abasirikari iraze bakira mubageza mu Ruhengeri arakira. Reka rero tuzirikane ko Imana yacu ishoboye. Mbese tuzakomeza kugundira kwizera no gukomeza gusenga kugeza tubonye kunesha kw'Imana. Igihe Imana izasa n'ishecetse tuzakomeza gusenga. Igihe bisa naho Imana yakwibagiwe uzakomeza gusenga. Igihe bisa n'ibidashoboka imbaraga zizituzengurutse, mbese tuzakomeza gusenga. Igihe bisa naho Imana yatsinzwe tuzakomeza gusenga. Igihe bisa naho Imana yatsinzwe tuzakomeza kuyizera. Umuburo ukomeye, igihe cyo gukira intege n'umubabaro ukomeye bituri imbere, bisaba gusenga ubudacogora dusengana umwete. Bisaba kwizera no kwihanganira kunanirwa no gutinda inzara. Bisaba kwizera no gusenga kudacogora ngo tubashe gukira. Nibyo tugomba kugira kwizera nyakuri muri Kristo. Uwihangana hagize imperuka niwe uzakizwa. Hari umagambo nasomye n'ubundi mu gitabo cy'ishuri ryo ku isabato cy'igihembwe cya 4:19 hatubwiye igitekerezo cy'umugabo witwaga Victor Frank warokotse muri jenoside yakorewe Abayahudi babaga mu Burayi, akaba umwenegihugu wa Australia, akaba inzobere mu byitwarire ya muntu. Yanditse aya magambo ati: umuntu ashobora kwakwa ikintu cyose uretse kimwe, uwanyuma mu mudendezo umuntu agira ari wo guhitamo uko umuntu yakwitwara mu bihe bikomeye. Guhitamo kwa kwitwara mu bihe bikomeye ni ikintu gikomeye. Ni ukuvuga ngo ni uguhitamo gucika intege cyangwa guhitamo gukomera. Nshuti yanjye rero, hitamo gukomera kuko niho uzakira. Isengesho n'uburyo Imana yatoranije bwo kugeza abantu ku nsinzi. Guhendahenda, gusaba, kwinginga, gutitiriza hagati y'abantu n'abandi bituma abantu bahaguruka kandi bakagira icyo bakora gifatika. Isengesho ryacu rivuye ku mutima naryo rituma ijuru ryose rihaguruka rikagira icyo rikora kandi gifatika. Haleluya. Ikindi, isengesho si umugabane w'umurimo, ahubwo niwo murimo ukomeye uruta yindi yose. Iyo turi gukora turakora nyine, ariko iyo dusenze inshuti yanjye Imana irakora. Mureke dusenge tubivanye ku mutima, Imana ikore. Hirya yo kudacogora no kudacika intege hari igisubizo, kuko yabisezeranye kandi ntijya ibeshya. Dusoza, niba dushaka kugira kwizera gushobora guhagarara niyo tutabona igisubizo vuba, amasengesho yacu hari ibyo tugomba kuzirikana.
tugomba kugaburira kwizera kwacu ijambo ry'Imana, tugomba kwiyibutsa amasezerano yayo, tugomba kwishingikiriza ku masezerano yayo, maze ibigeragezo byaza tukagundira Umukiza kubwo kwizera, tukamubwira tuti singura ku rutambaro umugisha. Tugomba kuzuza intekerezo zacu ubuhamya bw'imibereho y'abatubanjirije kunyura muri iyo nzira yo kwizera. Kandi uyu munsi hari ubuhamya bwinshi bushobora kutwubaka natwe ubwacu. Mbega ubuhamya bwiza dusanga mu byanditswe byera. Reka tugende ku kwizera, reka tuvuge ku kwizera, reka tugabure kwizera kwacu ijambo ry'Imana, reka tubeho ku kwizera, reka twihangane ku kwizera. Imana ishaka kudukorera ibirenze, ishaka ko tuyisaba ibirenze kubwo kwizera, tutitaye ku binyoma Satani atubwira. Imana yacu ntishitsindwa kandi ntabwo izatsindwa. Dukwiriye kuyizera, dushobora kwizera ijambo ryayo kabone nubwo bisa naho yaba icecetse. Tugomba kwizera kabone nubwo bisa naho Imana yakwibagiwe. Tugomba gukomeza gusenga kabone nubwo imbaraga zikurwanya zari zifasha ubushobozi bukomeye bw'indengakamere, kandi tugomba gukomeza gusenga ubudacogora iyo bisa naho Imana yatsinzwe. Imana tubashe gusenga ubudacogora kandi itwigishe kuyiringira mu bihe byose, kuko tubyambaje mu izina rya Yesu. Amena.